warasebye nafashe urutonde rw'indirimbo zose afite aho kama nshaka indirimbo z'urukundo zibura ahubwo nabonye amaba yagiye atubika sha akabakubita amabyo bikabarenga kabihinduramo ibyangwe urumva Ankostini urwego rwa Romoro ragaragara warasebye urabona Irene yarwana nabuza koko na Filipita kuki se batarwana kubera ko se cyakibazo cya cyamubasha Nyuma y'imyaka wamaze wirukangana n'umuriro rw'amatindi mu mihanda anga. Barebye uravuga ati nande hantu twagukinisha rori garagara muri filime. Kugira umushumo. Tukugira umuntu w'umushimo uzajya ukata ibyatsi n'ingurube kuka amase y'ikiryose kiri kimana. Uragira ihene. Skatu naricaye ndiga ariko nawe hantu urahasebeye pe. Wasambanya abakobwa ninde? Makacha. Wallahi makacha no muntu wakundaga ikintu bita ikibyeyi ku rwego gutakumva. Muri ra filime. None turavuga ati wenda byasaba ibya filime. Na naka kanya filme ziri gusohoka kakanya makacha bwa bushurashuzi bwe bwa kuno shaka kugira ngo abcyondemo muri filme ndacyari kubona SNSN babanyaga gukirisha makacha makacha rekabwiza ukuri warasebye hari ahantu bibi bamara gukirisha nago uri ku rwego rwabyo uri umupapa wenda kwemera ariko ubu ngubu warasebye nahindure refu makacha yarasebye so ndajya kubihindura pe abantu bose ngo nabastari udacikaye mwana yo humuwaka skate yazanyirukara mu shuri Yes, reka nangira mbasonze bifurize gukomeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbifurize kugira ngo mukomeze mubwe neza mu muri mudukurikiranye mbabwira ngo mukomeze mugire n'igihe cyiza cyasama dore ko izuba ryitwebwe wacu ryamaze kuhagera n'ese izuba twamaze kuri feelinga aho tubabwira ngo namwe mugire ibihe byiza ndetse mukomeze munagubwe neza aho muri mudukurikirana umunsi ku munsi aka kanya twicaye mu nyakabona cyangwa se twicaye ahitwa kuri Urban Breeze ni inyubako nziza ndende igufitiye serivisi zitandukanye zirimo sauna steam usaba gufitiye icyo nakwita ngo ni inararibonye mu gukora izi gahunda cyangwa se mu gukora ibijyanye na massage aho eba gukora rwose ugataha amavunane yashize uyu munsi tugufitiye promotion abashobora kwishyura amafaranga angana n'ibihumbi 10 gusa ukaba wahabwa sauna na steam mu gihe kingana n'ukwezi kose n'andi mafaranga umurengera usabwa kwishyura haba herereye mu Nyakabanda ubwo bazi inyamirambo barahita bahumva neza yigeze kuri cafe de Nyakabanda uramanuka gato munsi y'urusengero rwa Kizito uzahabona inyubako ndende yanditse ngo Urban Breeze ushobora kuba wabamaga kuri nimero ya telefone igendanwa ariyo 0794 96 90 87 uzakirwa n'abakobwa beza b'abanyarwanda kazi rwose bateye neza by'umwihariko dore yuko abagufite na serivisi yo kugira ngo ubajye bakwakira niba kwe ndetse ushobora no kubanayoboza mbere yuko uhagera aka kanya turi kumwe na producer Mike Mob ukavukire uraho neza akavuye samura kajwi witonze ngo ne akavukire Nyamirambo ci yakavukire Nyamirambo producer Mike Mob urakoze cyane wamfura uraho neza fresh man fresh kabisa urumva Imirambo izuba nimeze nabi ababire abarimo barikura bambaye dusuma bebe mu bisusu nabo byabaye induru insazite uri kwegera wese ari gutataruka ngo muri sama ngo nibwo ngo ariko ngo bakobwa ngo batware inda ngo kenshi kugira ngo baracemba na masaza agatumuka ngo muri sama ngo bari induru abari induru
ngabone mbona aba diaspora manuka baje kurya burya ngo nibicere byabo aho zawureba n'ubundi gusa ariko nange operation hari operation ndashaka gukora urumva operation y'umugera urumva hari umuntu ngenzi neza ufite ibibazo by'umugera yego winzamara ndi bintu uwo yarasabye ku ruhande rwe ahubwo nyindize neza mu mwandiko yego aza kurenga ubushize icyo twakoze twatondaguye abakobwa twakwita ko bamaze gutaranuza cyangwa se bagiye gutaranuza ariko byose bikaba byarakozwe kubera ko biraye cyangwa se bagiye babenga abahungu bigatuma umunsi turimo kubara imyaka yawo ku ntoki ndetse ukabonaramaze gukunkumuka babyita gukunkumuka umuntu twarababonye twarabavuze ndetse dusura tuvuza tuvuga ati mwaciye bugufi niba dushoboye kubarongora tukabarongora ndaje nguhereze none urutonde rw'abahungu ahangaha basebye bari kuri liste y'urutonde rw'abantu basebye ku rwego utakumva barasebye kandi n'ubu baracyaseba berega buriya ushobora gusanga buriya muhire no kugira umuntu asebe ushobora gusanga atazi ibyo arimo arasebamo ugasanga wenda ukora ibintu ufite n'amafaranga gusa ariko ibyo bintu warasebye ntabwo ubizi neza yego kuko ninjya kugera ku banyamakuru ziruka wowe si ibyo gusubiramo ngo ndavuga ibyo bintu abantu benshi barabizi ndashaka kujya mbere ku muhanzi ahangaha umaze gukora ibitaramo birenze mu rwanda ahangaha urashaka nabonye agafotosha ari kumwe n'abakobwa abenshi bazi ko ari bafite ukuntu ngo nyine ari barebare mukuntu ari njye kuga kandi kandi ariko nta rwego rwe iyo baganye usanga nyine imisebere yiwe nyine ari sumbu sumbuwa sumbuwa vuga ngo sumbuwa kambibwe kwisumbuwa mvuze ngo kwisumbukuruza mba mvuze ngo nyene urabyumva ndashaka kugira ngo utararenga ngo wamuhire banza nkubaze aka kantu ukunda kumva indirimbo z'inyarwanda cyane ndazumva ndabizi neza kujya uzumva ese indirimbo z'umuhanzi bitaho kama urazikunda numva banihira gusa oya wishaka kujya ku ruhande mbwira ukama uramukunda nk'umuhanzi nyarwanda ntabwo mukunda nk'umuhanzi nyarwanda kuko akunumva inganzo yisohoye kuba yarashize ukama rero buriya kuri se abantu basibye buriya ngo ariho ngewe namuturumbuye ku ikarita yangira ngo nigira nkaho nshaka ngo mugire umuntu ariko abantu bambwiye ati subizaho ukama warasebye urabizi neza ukama indirimbo zimeze zite ngo arimbaranibe ngo na popu ngo n'ibiki ni indirimbo z'urukundo zirinde ko bazita ngo ni na afrobeat bera sinza afrobeat koreyare niba ari nigeria mwajye muza muri gosinesi kabereza ubwino bwuzuye man sound zacu ko zifite ireme lyrics ako buriya logic nawe urwego rwe mba mbona ukuntu agenda mushyiramo ayo yakunda kumuvanya nka idm ngibintu ngo meze nka idm ngibintu bya idm ukuntu sinza abantu baza ama idm okama buriya kuri se abantu basebye ndashaka kugira ngo baze indirimbo z'urukundo zibuze wazumva ukavuga ati izi ndirimbo zirakomeye cyane pe zirankomye ni indirimbo y'urukundo nkwere kuko ni indirimbo zirimo isoza numva ngo itsi nsimi nsimi niba ari nsimi nsimi bamwita freshman cyane rito man yego freshman cyangwa se rito man we nyuma yaho turumbukiye ku gisenyi urumva bavuga ngo imizi cyawe iri gukora iteka mu rwanda ahangaha ni indirimbo wazanye ivuga ko ari indirimbo z'urukundo urwo rukundo ukaba rwarabuze ndagira ngo ubwire ngo urwego rwanda wenda rureba wicaye warasebye nafashe urutonde rw'indirimbo zose afite aho kama nshakamo indirimbo z'urukundo azibura ahubwo nabonye amabuye yagiye atubika sha akabakubita amabuye bikabarenga akabihinduramo ibyangwe urumva nceceka mu akabihinduramo ibyangwe ngo yaramurebye neza agahora ukuntu yicaye agarara imupima agahinduramo ibyangwe ngo yikoremo pinye ngo ati ngo ryamuturitse leta rigira icyangwe mana none se reka nkubaze ukama we nyuma yo kujya kari akantu ngo timitimini ari amagambo urimo uravuga mu ndirimbo mbere ko ujya gutangira ngo ndabaragaragaza ngo ndabarabura ngo uburi ariko kari akantu buriya ngewe hari akandi kantu nzi buriya logic hari ukuntu ujya mukora ngo utuntu two kuko logic baravuga ko ari ngo niyo ngo ni umuproducer kandi akaba ari n'umupfumu ibyo bintu wari ubizi se ntabyo nzi producer logic uvuga isenye bangagira n'ukuntu ngo nyine ngo enga gukora ibintu bitabaho ushuti wanjye ndagusuje logic ikintu ntabwo nacyo ni kimwe nyuma yamaze kubona indirimbo zose uyu muhanzi witaho kama naje gusanga urwego rwazo nanjye ubwanjye naribeshyaga ko ari umuhanzi wa danje yarasebye inganzo yarabuze inganzo yarashize pe arakubwira ngo ntago ubizi ngo buriya ngo twikina urusimbi nyine ibintu bidahura nta n'ubu okama wamfura we
sanga abahanzi oya nagubizi nagubizi ngibye yise byose nurusi ngabahungu twadukiranga insimbi ngo twikabukira ngo yafashe ngo na sanga Davis diwa cyase mujye kwikorera uburyo kugira ngo yo gucuruza bya presidence bya ngo nise nawe yamuteye cyangwe sindarenga ngo nyuma yasohotse inkuru nyinshi z'umuntu wagiye ufashwa akagenda avuga ko atafasha abandi bantu ukura bizi neza ko yavugaga ko afite agasheri igihe inkuru ndabizi neza uwo muntu amuzi ese wamwumvishe mbwira neza uwo muntu uvuga ngo afite agasheri hari umuntu ngo afite agasheri rero mu Rwanda urumva mana ngiye kibita ibanga burarirangura kuko iyo mbonye abantu bigize abantu bedandi ngende ushaka ngo ugende mbavuge ibintu byabo uyu muntu ni umudije wa Rwanda ejo nanamugarutseho uyu mudije yarasebye amwita DJ Brian ibaze yuko urumva ko aramubaza icyo wagikarita DJ Brian yarasebye ndagwa facts bigaragaza kandi nubona ko nkubeshyeye sibyo burana bazikosora ubusungu turuvuze umuntu ta Safi Madiba urwego rwo kuba yarasebye rwazenguruka muri ugu bya Canada nta byangombwa agira yarabaye nk'inzererezi wamwishye kuri inde ubu yabibonye nyine yagiye kuri Kristo ubu ngo nabwiye ko mu bantu basebye amaze kuva ntago ari ku bantu base uriya ntago yasebye ubu ntago yasebye ahubwo umuntu ajya kumurikira ndaza ngenda na ajya rwose uyu munsi agiye kujya bazamura adutamusha akubera kuri nizo ka boss sha ibiyoga mwamukubise agaturumbuka kiga kuri stage hari abi ntago ari byo gufatika ibi namukora ntago ari byanyaje buriya ndi umuntu utegeje Brian amakuru utaramenya nuko umuntu bakundanaga urumva hagura muhungu amwitende namwitendera yibagize izina rye afite umuhungu bakundanaga buriya ngo yajya shango hano ngo yajyaga zahariya urumva ngo za Kimisagara ngo bagapiga ubugari urumva ngo n'ibintu byose ngo rwose ngo n'ibishyimbo ngo n'imvange akanatereka igitwe kigendera abajwi yo twamaze no kuyumva yewe bira ndabyuye ndavuga ni sinabikubwiraga buri abantu usanga barigize abantu badanje bafite ibintu boroshye inyuma kwigira mwiza imbere y'abantu cyangwa buri yararebye asanga kugira ngo afatiranye urumva igitwe n'ikindi cyobo cyacyo abona ntibyakunda akwese ko avuga ko Brian ariko yavuze ko adakeneye umugabo ngo nawe ubwo ari umugabo nyine buravuga ngo urumva igitwe n'icyobo cyacyo ntago bihura bigende cyarimwe igitwe n'icyobo cyacyo ubwo nshatse kukubwira nka kuri aka rusanga nyine reka buriya majori yaguye buriya ntago bize nyese ari igitwe n'icyobo icyagoka ni iki icyagoka ni icyo ndambona wana buriya ngo umutana je Brian urumva n'umunyo sha ndambona ni umujyo wabenaga mu imyunyo ngo kikaguka kikaguka ngo yabyeye gaturumbuka gigataruka ngo bakayisa ke navuze iki navuze umwobo myobo mwe ariko ngiye byo ndivuga ndi byarusanga imyobo usanga icukuye hano natare ariko ibi biravugwa sindi kuvuga ibintu njye kugira ngo mutayevuga ngo mushye ku mutwe wanjye ndashaka kujya mwe ko DJ Brian akakanya amajwi numvishe na yuko ngo umuhungu ajya gusura refiriya urumva igihe abana ya mixingaga hano gukya San City ibiryo byarabaye ibibazo kwaseka kwaseka sha ese kaje wenda naramubonye yarambwiye ngo mbasuhuze shaseka we ansuhuza miki sekara ntago karakabari ka ntago arakankubita mu vide ejo nshi afite akabari keze musanze ejo naramusuye yindangire kwanza nusha uvuga ibyo ndya baseka nga mu biganiro byanjye azajya ndya guza na Redman none shuti yiwe urumva afata abanzi bose babo ari kuri bose bamba idimvoze yirwaga muri kakari akora mitaramo afate bafizi bagakodesha igihe cyose ajye kubashyiramo bajye kuganira nyine bajye gupromote iyi ni kavuke nyamirambo seka ntacyo yigeza amarira seka nari ngiye kubitwa roka muri nese ndagukubitaga icupu na wowe ari we mukabari kaba bakankubitiyemo eh n'ababonsa reka ngiye burana rikaraga narikaraza ngiye nese ubwizo sawo buri mukabari ukora iki kandi utangwa inzoka rega nawe ugiye gufata n'abakire ngiye ntago nakubeshyaga nafataga n'ibikire urumva ukakirega nyine aho cyagote ukakifata nese uragira ngo amafaranga buriya mwa wowe ntago ubize wowe uza kumbona zatana inyota twirira twikaraga hariya izuba ryakubise gahanga uri kwirukanga wahita uvuga yuko mu bantu basebye kuri liste wahita unshyira ku wa mbere ukanasinya kugira ngo ntazavaho hari ahantu ariko uri kugenda nisobanukirwa nkonza kumenya abantu ubundi turugana n'ibandi ceceka nkubwire sha DJ Brian impamvu uriya muhungu wagukinaga mbere kuri uriya rwego ubu nta n'ikintu wamufasha ko no kurufu ngo rwuyu muruta ngo DJ Mira ko hari umu DJ mu Rwanda abazi yagukinaye akaguha agafone ukagera ugakora ibintu bya danje baranafashe n'amafoto simbizi ukagenda muri gurupe ubu aka kanya amafaranga umaze kurunda cyakoze nabonye uriya mukobwa imyono cyangwa yari yambaye sha yankonye pe
none ufite ikintu ari kiyobe none kwa ku dribble ari kiyobe urabibona ariko ngo ukoresha ngo application ngigabanya ngo ndara oya afite ikintu nyine niyashaka ikoresha gusa ariko ngitamona ameze nkari kiyobe nyine numukobwa nyine afite urumodoka rwa dandi nyine w'umusirimu wajya wowe yavukiye mu busubizo ndayisha niyo modoka za dandi uko narabasire ko iri modoka bari kuzana ntabwo abonye modoka yanuze ya teta yazanye sha wamfura we teta eh witwa teta teta sana ivanye urazi ese ni ngo menye ya rubamba cece mwamba se mamenye eh ese Brian aho yivanye wora hazi ubwo ntagarase bani mushyira mwandiko narabibona gusa DJ Brian ndagira ngo wizukuru bisubira urebe neza uri amuhungu arababaye kandi sha urangara nakumbuye warasebye yano yo warasebye Biane warasebye arana gukumbuye ingara nagukumbesha kandi buriya ni inshuti iwe buriya buya abantu ngaho yaciye nta rwajya cyacu rwango so mugara si rujya kubigara ibyo bintu ni umugara na kinyarwanda eh urasoye cyake ko mara kurya imvange bamaze teka rya bitoki umvaga ngo amuniga arimo aravuga akagendera gusa nyina akavuga ati ngiye curuza ibitoki urumva gutye eh ibitoki umva nkubwire man buriya akiyabuka giye umugaruro wasanga niwe umune gatari mwiza mise mugaro ko wa munigaho na warasebye ushyeke impamvu yakuye akanyari iyi ahubwo shaka ko yaragafasha nsaba nibagirwa vuba abandi nyina nubize eh umuntu agahita kwibagirwa sinshagora ku byo bintu DJ Brian hari nawe bimenye neza ko yasebye tugaruka kuri umuntu ita Austin Austin kuri se abantu ndurashyira abantu yiberego nawe ushaka kuburyo kora ko warasebye uramuhora iki se kandi cyaje ngubwire eh Ankosti ni umuzi nk'umuhanzi nyarwanda kuva ryari so umuhanzi se kuva ryari nyine eh nikera nikera hashize imyaka ingawe umuzero muhanzi uzabanza ajya azamura ukuru mangana bamarina se se wabazamuye yahere kuri marina oya naga kuri marina bajuda muziki urumva ugiye kuri ba marina bari abose urumva ba rukotana Victor Rukotana none sinza yamuturumbuye amutaye Sharukotana se ngoko ari beze nyawe gukora indirimbo ari beze ubusa ko indirimbo mu mwaka wose ngenda kwa ngende muri gospel weze nkora indirimbo zigera kwesha 3 ku munsi urumva zose zikarangira se ngiye ngo indirimbo 6 ku munsi zikarangira kazi kazivuga neza ubwo so bwizo nimo zifite ireme mwana zifite ireme nyine se ko zijyana muri wundi abandi bishira ba mix ndine bakazikora mane ngiye nk'umuntu ukora kazi ngenze ibyo nchaka urumva ibaza ariko indirimbo 6 rero ko ngo bazo munika ne barukotana mara ko ndimo bazinyaka ubuke ubu yarasebye nawe uri codinga comedy se ni zimwe zabanyagiso wa Austin mpite kugaruka na kumwandiko wanjye urimo nyuma yamaze kubona uko izina ryawe rimagenda rikendebera ugenda sha wagiye kwisazura ku kana kagahungu gafite turimo twiza ukoresha inshuti yawe Philipita mujya mu kiganiro ako bunye Daniel Rememune yararimo urwego se twarubonye rwe ako Daniel Remamane ariko musengera nyine yapfukamye waramushyogosaga ngo ramushyogosaga ngo Daniel Remamane ngiye nikavukira nyamirambo ndamwemera wa mwana uri wagarutseho Daniel Rema none se Daniel Rema naga ari gutera intambwe yasebye nyine reka naga arasebera hari ahantu yamatera imbere aho kuvuga ati umuntu amuzanye urwego rwi urese kugira ngo ajye gufata uriya muntu bita babu urumva amaze kubona ko bigenze kuri ahubwo Philipita hari yigaye kubera ko yamaze guseba ku rwego rwa Philipita ntabwo akabona umuntu nka babu yamaze kujya mu buroko mu mwigaramesha kuko buriya amakuru amaze gusohoka amaze kumenya bamusabiye imyaka ibiri wala nyine amakuru amaze kumenya babu buri kintu utaramenya ni kimwe urumva nuko buriya ngo ntabwo aragihembwa na Philipita ahembwa nande kuko cyane bamaze kwita ariko Philipita ni umuhembo cyane bamaze guturumbuka ngusobanure reka ngubwire none utazi iyo wenda utanabuze cyane bamaze guturumbuka Philipita yarakenye urumva akimana gukena nase ntago amaze kubona ibyabaye yegere mushuti we yazanye mu kazi yari umwana yigishaga ati ndakwinginze ati buri nshuti yanjye none karaka video nakabonye buretse naza gukora mu operation babwirira umutaramenya hari ahantu abantu mujya kurikira izindi entertainment ugiye ipininga man kuri cyano babirebe baze kubirebe birabe nge mfite ibiganiro nagenda nkora ku ruhande ntuzeva gukora gucinya nyuma ariko babihari man ngo yivuga yuko ngo tana musengo cyaje ngapfusha shango ngo mama we sha cece ka ngubwira burenge naje gusanga inshuti buri imenyera mu byago urumva sinaje kujya ngo ibyo urikunza mu myanzu ntare ntarafata umuntu w'igwa bitanga Austin nyuma yaho urumva amaze gukora indirimbo mu Rwanda ngaha Bura ni stories zo soje ga yiterekamo. Ubusa turi kuvuga ngo turi kuvuga amagambo nta ndirimbo yera ko na Ivan Bravan. Urayizi? Inde. Ankostin. Nam irimwe kumwe na Medina none. Niye cyane kubwira Ankostin rwego rwo kubera yuko yamaze kubona ko na hashize. Afata uburyo bwose ashoboka yishyira mu bahanzi barimo barazo. Dore kuno bigenze rero. Afata kana gafite tara. Yahereye kuri inde. Kana gafite tara se.
umuntu asome indirimbo ya kera barundi nayuzi numazi nyarwanda se numazi nyarwanda kwezi ni ya se jude muziki nawuzi eh jude muziki ndabaze indirimbo se basoma nagwizi sagosti no ruri nyuma yura bintu nago nyibukiwe ndirimbo ngewe hera kuri marena nari bujya hafi nkureka hafi none uri kuvuga marena indirimbo yakoze ari kumwikubaho gutya yasaze nago byikiwe ndirimbo nanaga turedinze mu Rwanda sinana yivuga marena amaze gusaza ari gusigaye igana amajwi y'abantu bari kuvuga nk'ibintu yabaye nkaho nyene no yego niki no kuri internet yagiye guhura na muyobuki ni muri managing zagushyiraho yashyize abantu gahinda mu ntera ninge nkaze reka mitegare kuri ibi bintu wowe ya Constantine nyuma ufashe uyu mwana akarimbo kera amaze gukora anga ukabona ni keza waje kwicaramo ukinjiramo uraza wishyiramo kugira abantu kubona icyo bita kwisazura sha ntibisubirwaho nyuma ya Constantine urumva indirimbo zose wakoze za kera zabaga ari mbi niyo munsi akaba bavuga yuko umaze kuba inzobe umuntu bita akaromba resitora akaba amaze guturumburamo akaba amaze gusera mu gihugu cy'u Rwanda ngaha Ancostini urwego rwa rumwe ruragaragara warasebye warasebye urwego rwe rwagaragaye Ancostini yarasebye rwose urwego rwe narubonye pe ni ruriya pe Ancostini warasebye kwishyira mu karimo k'umwana muto nk'uyu nguyu ufite tara nkingi numva rurarujwirwe hakonse Ancostini afite ijwi ryiza ni ukuri ko Imana afite ijwi ribi ntisuhera warusi neza ko Ancostini rero murushaho kuvanga akajya muri Uganda urumva akajya gukora ibintu bya danje urangaje kuzajya no barigene mu Rwanda kise fm twamaze kumenya yuko ushaka kuvuta mu bigabane skri bom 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 skri bom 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 Austin skri bom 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 yarasebye pe yarasebye hasi nareka yabafite ikirwa cyiza cy'aba papa buriya Austin munda yakwiye kujya ku rwego rwa Filipita urumva burana Filipita nayo ndabushya kuri list Filipita reka mpita kugora kubona aka kandaje bitewe nuko urumva nyuma yo gukora indirimbo nyinshi mu Rwanda ahangaha zikaza uvugamo ibijambo bimwe ngo pancura pancura pa ngo icyo cyo cyo kinera kunda kuvuga ngo pampampa bakiza ngo icyo kirakira ni pampara rampampa se ngo pampara rampampa sha ibyo ryo muze rero abanyarwanda kuri gufata igitero nka kiriko kizana ariko bura tujye kuvuga makuru burenge ngo amakuru uramukira uko na Filipita ngo yaramubane cyane inde uramukira ukona Filipita yaramubane cyane ntago ajya kuno no kuza urumva ngo mu bigando by'abantu cyane sindere ndaka nkubaye wa mfurawe urumva uranaje kumenya amateka nsangura umugabo w'imfura pe sinakuvuga kuko rango rero umuntu wafasha abantu nka badanire mabashyira muri game akunda amuvuga rero ibi inde uramukira wo kwisinyira isi ni ngombwa se ariko baramuzi ya abantu benshi baramuzi barango ni bafashe barabantu bose ngarabunga ngabashyira ara Filipite no ngarabona ngo neza ngaravuga ngarajyana none ni mushiri cyamaze kuba umuntu babo bamaze kumuturubika mata muri gereza urumva uburoko amaze kubona urangwe kubisa umuntu box ya kasa mutwe ngatubwenge ngaragenda urumva akubita umutwe ku kintu bita ngo izi escalier za dajo muri etage ngo barano muri KBC mu mujyi skye tunakamaro babare kumwe nabo waje ngo baje muri toilette bari bari ngo muri ni cristal niki sinibuka neza nakabari ngo kongo ko mungo ko muzungu ngo mu despor ngaragenda ngo muri ngo bakubise ngo boxer ya kubitura twase ngarasara urumva ngahita bona ko ingumi ingu ikwiriye ngo miliyoni 5 ngabwo ati ingumi na ngo yabanje kumuca des ngo uko bugenda bucya ngo ibi bigere ku muzimu rye miliyoni 5 babu tsimije nyogo zariko mwana nitozo wakoze nawe guko reka mitegara kuri ibintu Filipita mura ngo nta rukundo rwe kuko nanjye mu mwandiko wanjye namushyizeho rango garuso Filipita yanjye nawe ntagari byoroshya anga Filipita urumva nyuma y'ibintu byose yuko amaze kugira afasha kora icyo zamura abantu agenda kirira abantu kuva ku isango buro ngo rero ni nawe muntu wazanye umuntu utemerene mu gakino yarebye aravuga ati sha icanira zimye birarangiye none nanjye ndasebye baranyibye birarangiye buranga bagiye kuzagenda ndazenguka mu gihugu cyose ngafite amakamera agenda baza ibibazo ngo bimeze bite na urya yashatse uburyo bwose abikoramo aragenda apfukamira umuntu bita M Irene fasha mbaza umbwira ati reka mupfukamiye ate bigenze bite yamupfukamiye bite byagenze bite dore uko byagenze yagiye aravuga ati M Irene kugira uzamufate bisa kugira ngo
nyine Emile ne yari gushe mu cyashanwa kiwe ruko kora muzeye ne buriya ni n'igisamba gikuru nge nabikubwira yakuriye nte wajya kumurega kuko nange narasakuje biranga urumva ariko ngwiza kuri ko uyu muntu Emile ne burango ntaga navuga wigeze umenya makuru ikintu urumva uyu muntu bitango yongo yamamaga ngamakaza hamagara nde hamagara Philip Emile ne ngamakaza kuri ya channel yote yango cyaje ashikira ngo umuntu senga atarajya mu buronko da yongo warasebye We did money dig. Urumva garaje ndamamagara amubwira ati ndashaje ngo wakaze. Umuvana kuri MI yawe uva ku giti doro umuntu. Aramubwira ati rene ushaka urankubita miliyoni ebyiri. Ku kwezi. Yacanye ka kamodoka ke ngo gashaje ngarigendera bagati urwego rwa ndarubonye. Rero byari bigoye cyane kugira ngo Philip Peter azaze abwire Emile ne ibyo bintu. Mbaze uti byagenze bite? Cyagenze bi yaje urumva acunga igihe yagize isabukuru y'amavuko hari nabantu benshi ako kantu karebe neza kuko buriya ngiye niza gukora operasiyo y'umwihariko kuri iki kiganiro cya Emile ne urumva muraza kubona ibindi bize kubereka bitaza mutari mwigize umuntu muhariye aramufatirana aramubwira ati kare mu rugo waje rwose amafaranga ko twayumvikanye iki ni iki ni inkoma mashyiko zihari wabonye abantu barahari na abantu bose bitongo ni miryango ya Irene bandi bakina amafilimi baraza baricara bavuga ati rero dore nga nubyemerera ntuzabihakana abaramufashe Irene abuze uko abigenza bavuga ati ku cyumweru nzaza ariko utararenga ahantu uwo muntu waje gusaba wibuke neza ko ari umuntu wamuzuye mu kazi ubuse turetse kubesa Philip Peter igihe waza gushaka ku muntu utayemere ne muvana ku isango urumva muri kwamuze ngukura amacana yose mwirukankana imihanda Emile azamuka akajya mu ntara kujya gushaka amakuru kugeza ugeze aha ngaha mu Rwanda nako intanga ya Kigali Nyamirambo kari gufata igihugu cyose abantu akabona yuko wakunda ugafata umuntu Dorcas na Vestine urumva ukabarera ubu ngubu koko uyu muntu wazamuye warubwiye ko wamvukamira Philip Peter urwego rwa manzi rumenye neza aha ngaha simbisubiramo warasebye upfukamira nde Peter yarasebye rwose kubera ko yashatse ku rwose yabigenza apfukamira inshuti ye twese inshuti ye buriya uzi ko n'amakuru amenya muri yako bigeze no kumenana ari amakuru atarigeze amenya imbere akamira ngaha ku mihanda hari amakuru amenya avuga yuko ngo buriya cyageje ubundi ajya kuza akajya agasubirayo uhora ngo yagiye kugenda ngo banamenanye banaserere ngo bapfuye ikintu cya mbere bafere ngo ni intebe ngo yo kwicara nk'uye ngo bose ari abami akerene na rwose uraciriza ubu si ntebe wicayeho na baba akaba arayicayeho urabona Irene yarwana na Musa koko na Philip Peter kuki se batarwana kubera ko se cya kibazo cya cyamubasha warasebye nawe uri kumaze igihe kugira ngo nabura kufura se ari imfura ntago zarwana uzabase imfura ni imfura ubu se ni imfura bajya kumboroza amafaranga yanjye bari imfura nushaka mana ngiye mpa cyangwa kujyana isekereza abantu ntabwo bacha kujyana ngiye ngaruka mu gihe byo bugombe sibyo nakuyamye mana genda kuyamye twikomereza shaka vuki kize tsanga fora twikomereza shaka twikomereza reka twizamukire umwandiko wanyu ngomeze kuzamukana hangaha mu marebo n'ama studio hangaha mu Rwanda nkwereka abantu gero usanga ko bafite ubushobozi bafite ariko utazana bajya babukura reka dore kuri umuntu taking puzzle sinzi ikintu akora uyu muntu king puzzle ari inshuti y'abantu cyateka nkubwire king puzzle osumu wasanga nawe aragutwaje ari mwazi king puzzle twazaga Brianne amutwaza iki ibikapu n'imyenda none ageze kuri revo ubu ngo asigaye atwaza na Harmonize agakote ahantu karomba yagiye kwitereka ibyo kunywa nkweho nawe arasu asubira asa akagiterura akakinywa watasebye uwo muntu ni king puzzle we reka nkubwize ukuri igihe wagendereye n'abastari bose muze gukura mu gihugu cy'u Rwanda ngaha nta muntu utakuzi king puzzle yaririmbye yihese afite amateka king puzzle ni umuhanzi sikira king puzzle nkine nandi kukubaza amateka yarasebye nyine igihugu cyose king puzzle we sindi ko nkwandika n'umukaye yanjye nakoraga warasebye ntashaka kandi kazakora nzaguteza umuntu wita jeskizo akurangire akazi k'amaboko ujye ugakora kubera yuko ngende jyano nkamwe wasanga bura n'impamvu y'inshuti yabo shaba kunamisha ntagusanga binashoboka kuko urabizi neza kujya muri 155 ntago ari usanzwe wose umwana ita compressor ajya kwinjiramo ari ahantu buriya ngo yari aboroze induru ziravuga
abantu ngorono ibaze kugira ngo ufate umuntu nka compresseur umusimbuze ubutumwa bwa ngo presquise uzite ibyo yacobora kurugenye kugarari uruna mukabona ntibishoboka buri ya rukuru ngo nabikora ngo ntunaryoreza abantu ngo namakuru namaze kumenya ngo harakuru ngo bikora ngo ntunaryoreza umuntu kavuga ati reka reka yo nago nago ubushoboze urumba king pasora ngo nabishoboye ngaravuga ati nyanza njamba twaza ibikapu tuzengurukana igihugu cyose cy'u Rwanda ngahantu hose mwicare nanjye mwicare n'umushaka mu kinyuma ya muri butu nge nishamo nge byaracanye agatara gusa ariko ibyo bintu ntago bira munyura ndagakanye kwera ko nari gusanga uyu muntu nina mugira inama akirika uyu munsi ngaje gushaka ikintu akora king pazo warasebye vamwe ibyo bintu n'umujye gushaka azika amaboko sha ntanjye mfite akazi k'amaboko akazi k'amaboko umuntu watwaza gurumva indu barimo baramuzana na Brian ayo kuki urabize umuntu bitango asigaye cyasigaba na parisha w'abahanzi we ibaze ko kibaza ari kwina ke Keniso yari pareho ako ibaze king pazo na Keniso n'urwego rumwe sha Keniso nawe sinzi kubeshya pe nubwo wenda nyereka ngushyiramo turiro nabonye wavuga umwana iki niki gusa ari kumenye neza ko iyo mico yindi mukira ku ruhande ngiye ntago nyifana shome yewe buriya nuko gituma ngiye undi sinzi ngiye impamvu dukomeza gukora iki bita sako tugoroka kwa babantu bivuyemo sinshaka kugoroka ibyo bintu yego ndashaka uya tuve ku muntu utaka impazo rero tujya kunkoma amashyinya mirambanga bamwita umutasi w'umunyarwanda anga buriya no muntu wigaritse avuga ukuntu fata ku mavuta ntacyo bigeze mu marira kwa nayo namutanze mu kazi ibyo ni warubize ndabize none aka kanya byamaze guhindukira inkuru yongeye ikaziragaruka yisanze ku muhanda arimo yakina filime z'ububobo singaraga kuba mwandiko ndashaka kugira ngo wereke fact mwe mujye avuga ngo muramfungisha ndakwihangirije urabizi neza twabaye inshuti sky tu nta kibazo mfitanye nawe ariko ahantu ngomba gushyira aka kantu pe ubyemere neza sky tu si wowe mutasa abanyarwanda twemera angaha nanjye ndi umufana wawe naricaye ndiga ikayidore ngizi ndazigendana sibyo ufite homework ndazigendana pe ubu ngubu turetse kubeshya neza koko nyuma y'imyaka wamaze wirukangana n'umuntu utari wamatindi mu mihanda ahangaha barebye uravuga ati nta handi hantu twagukinisha rero rigaragara muri iyi filime kugira umushumba tukugira umuntu w'umushumba uzajya gukata ibyatsi n'ingurube kuka amasa y'iki ryose kiri iki mana uragira ihene sketu naricaye ndiga ariko nawe ahantu urahasebeye pe sketu yarasebye ahantu rwose ntabwo nabonye ariko ahira urubingo mana ni marahira urubingo mana iziko sketu ngiye navuga ngo umutasi w'umunyarwanda ahangaha na zino biyoga zose arimo aramamaza ubungubu wamushyira kuri lisite y'abantu barenze mana ariko ari kwamamaza none dore ikintu cyambaje ni kimwe rero mana ni makaca mana naje nkwereka ibintu ngiye kuvuga ahangaha uyu muntu bita sketu urumva igihugu cy'u Rwanda ahangaha baramuzi neza ko ariyo nkoma amashyi mu Rwanda ahangaha irenze sketu urarenze mu Rwanda ahangaha ari nkoma amashyi irenze unadutema indirimbo turicara turiga ubusara ndumuricara ukiga nawe ra uri kwigira mu rubingo uri kwigira mu rubingo cyangwa agiye ushaka amakosa kwa kurusanga umuntu yiga avuga ngo ngari kwisha batamubona yagiye kwisha mu rubingo ubwo batamukopera uri warasebye uri kwigira mu rubingo ubyemere neza ndabivuze kubera yuko nyuma yo gukora showbiz mu Rwanda tukakwemera ntabwo bagakwiye kugutesha agaciro nge birambabaje birambabaje cyane ngo gushyira mu rubingo mana muri filime nkiri none yagiye kumenyekana izi kandi na filime arashingiyeho niwe musitari w'umuhari yanjye nabonye ndavuga abantu bose barimo hariya wabonye abantu barimo hariya ni nawe witwa sirimuka ni nawe witwa sirimuka bamwitiriye filime wajya kuza sirimuka kugutira filime ukajya gukina uri mu rubingo ariko ni nk'arabese ariko ushobora gusanga nzatera imbere mu ndi revo bamenya nawe babanza bariganye bamenya kuko bamenye niba baramukisha ari umukozi wo mu rugo ariko niwe nuko filime ariye irasime ni esike tuse ira filime se eh oya ngo ni ya ketchup nyine urwego rwo rwagaragara kandi na ketchup na ako sungura kamita gara ko umwandiko uyu muturetse kubeke sikaye turwego agezeho mu Rwanda anga niyo muntu ngo murene GB zari ipanza kazara mbonye hari ahantu amafoto yifotoze ariko n'abastari hehe muri ibyo by'amayoga bya DDL si ngoma mashinyine nawe niranzoga nagiye kubona mbona sha yitaritse hari kigari cyose arimo agikora baromero arimo araryiminwa gusugo wanzomeje warabyumvise kiragi none aka kanya umuntu yagakwiye kuba arimo araheba ketchup ndetse ugasa n'iya NB pangura urugero Iya inguzuga ni ya NBG. Ubwo ni ya hehe. Iya arimo kwamamaza. Iya nzoga ari kwamamaza ni yandi. Ya karagari yabo. Ni yandi. Ngo ni bari wati. Ubwo ni GBZ ni bitari kubona ko skate akshoboye yarasebye. Ayegeho. Ubwo nyine muyango ni uzazamamaza. Nabantu zana ba Rock na ba Young Grace arabane se bazamamaza. Ariko mwe mwitegura ndaje mba kubita ikintu bito operation ya muyango. Ndeho kubita operation mwe mutazi abantu tujyabwira uyu mukobwa muzi nk'ari umuntu mwiza. Ngiye ndaza kumuvugaho ibintu muraza kumirwa.
kandi byanya byo ufite facts zigaragara muhire windeba gutyo ndabizi n'ishuti yawe ngajya gusomya ngajya agira ati njya gusoma kubyo kunywa nakangiye se nyesomana n'abantu ngiye ko nisomesha ne wisomya bagusomya ku nzoga nyine gushaka gusanga ari ishuti yawe ese kuki nyereka mubwizo simwaza kwiya kwicano nzajya bishyira kwicano yanjye njye mbwizo kuri bro is entertainment nzajya nshyira ibintu mwese mwanze kureba mwanze kuvuga ko mvuga nzambishyiraho tekereza ufata umuntu nka skytu urumva umukomparinga n'umuntu bita ngo ketchup ubusebanganya amafaranga ketchup nari gukina n'umukobwa wo mu cyaro naye ngo urangije university ngo wabuze akazi ubazinyunga se bahuze ndabizi se skytu aracyarimo gushakira amafaranga padobo umenye neza ko umuryango ntago yashyiramo igitwe muri filme cyane muzabyirinda utazaba nka makaca rwose kanze manze ndeko yo muri ibyo bintu koko mu kirizo filme zimeze gutyo skytu kongiye mana yeskytu ndamwemera ariko ahantu rwose arankome ndababaye cyane ariko akantu ko kuragira ihene nini nguru mana ihene nini nguru mana bagukira scene nka ziriya mana kuki badagukirisha nka scene ya kamara iyo scene yari nkiya cyase kamara cyase kamara kajya kamara kamara yabaye umudira w'abakobwa nindaya none nabonye ari gupusha n'ikiniga ngo ikiniga arimo arapusha ngo cy'umwanda nacyo cyambara amanuze ngo amaso ashaka mana mana ubutinganyigize kuri next level mana ngiye ndavuga ibintu agahinda kakandenga mana fo aba niga arimo aragenda bapfa batewe n'ibi niga arimo agenda bizana iby'ibistori by'umwanda bro fuck it's a lot reka mve mu gahinda twigendere nzamuramo gake ndagenda ngo baseka akantu kuva muri groupe ya Just Family umuhanzi warimo watwikaga uramuzi wasigayemo ninde ahangaha usigaye utwika imihanda yose basi bazi ninde usigaye atwara imodoka ejo yampaye lift ejo bundi yampaye akalift makaca ndagusuhuje keti kamanza ndamurekura ikibombe nyirya se ndaheza ubu se ubungubu utaretse kubeshya angonga iki makaca ngiye yambwiye ko use makaca wangonga mana kavukire kuko ushobora gutekereza ku ngonga ngiye nkataruka imodoka nk'ikivamo ugahita ruka ngiye nanahita ruka shumi si ubwa mbere ngiye mbikoze gusa nta flex iriya arava ngiye nta muntu nese usari ngiye nakamakaca ari n'umuntu ubyibushye makaca arabyibushye mana akujya umenya kuriya muri gafite n'umuryango warimo ararya ibisozi yego reka tukore kuko ibi bintu makaca ndabura kugushyira umwandiko wanjye ngendeye kuki ubu ngubu turetse kubeshya urumva nyuma yakoreye ubukwe ukatwereka ibintu bya danje ahangaha urumva abasitari bari kuwerekeje bose bari damande bashore n'abakarigombe ugafata none n'umuproducer mugenzi wanjye ukamushyiramo nawe narabibonye ko yari ahari inde mu bisumizi producer kwa mwese yarabutashye producer w'umusumizi nawe uzi evidex se urakoze evidex nyine ega njyaba producer ndabuha mpande se mpacaga kugira ngo mbare kuremerera dukomeze ceceka ngo uzamure ahangaha umuntu bita makaca nyuma yaho akora ubukwe bwa danje ahangaha urumva kandi ubizi neza yuko filime bita mbaya dore umuntu yashutikaga dore ngo uyihangaye impande yawe dore kamera mani si jayidi indaya bita ifilime bita ngo indaya mbaye urabizi bigeraho ngo babona birakabije bayita mbaye urumva umuntu wakinagamo asambanya abakobwa ninde makaca walayi makaca n'umuntu wakundaga ikintu bita ikibyeyi ku rwego utakumva muri ya filime none turavuga ati wenda byasaba ibya filime na n'aka kanya filime ziri gusohoka aka kanya makaca bwa bushurashuzi bwe bwa kuntu ashaka kugira ngo abyondemo muri filime ndacyari kuwubona ese nese ndabonye yagukinisha makaca makaca reka mbwize ukuri warasebye hari ahantu ibintu barimo baragukinisha ntabwo uri ku rwego rwabyo uri umupapa wenda kwemera ariko ubu ngubu warasebye nahindure refu makaca yarasebye se nujya kubihindura pe ye baba we mana none nkwiye kubura nkabona iriya sene wundi bagomba kwikinisha nde iriya sene nk'umurongo wo kujya kuri iriya sene se biratwakira nkande mu rwanda ngabona umuntu kureba nk'iyabo shaho devisidi buravuga ko ariko n'umwami hari ahantu ngo iyo ahabonye ngo icyo kiramurenga akabiranga agatutubika ntago mbangubwize ukuri ziriya sene cyangwa se shaho ugashyiraho iki kiniga kikirwa gitera ibyuma urumva ngo ashyireho cyanuze iki ngiki bakita nde harya iki ngiki cyatoraga akagaruka agakurikira akajugunya mu byatsi cya rutambi rutambi nawe yarasebye rero rutambi buriya ngo niwe muntu wajya gucara agasene ntabwo azishobora ngo rutambi buriya ngo agire isoni
Rutambi? Eh ngo agire ni nyibura byatanire. Uzabanze witonda abantu batere byuma barasayika. Eh. Buranga abantu batere byuma. Eh. Ngo barakoze ikintu bituma ugongara gusayika icyo kikakurenga. Eh, buranga n'amakuru mfite. Ngabantu batere byuma ngo bafite ikintu ngo akora turutwaba. Eh. Ngagenda gake. Ngariko speed bafite. Ngo nibaho. Ugo ndabwira ibikecuru nyine. Cyase undi makacherevu sinchagora kwibyo bintu. Makacherevu ntagahiriho. Ntagahiriho pe. Kuona makacha filime arimo arakina zose bamubwira ati teraho. Ibintu byose cyo gukora ati teraho. Kukiye mukirije kuri scene nk'izo ngizo mana. Tahabona ari yo yisi yumvamo cyangwa yumva yashobora. Eh. Ese filime rega. Gusuka uvuga ko ariko kaza ashoboye mu buzima bwe bwose. Oye, ushaka gusanga wenda bara isobanuye ahansobanurira. Oya, skiri tushaka kuba bara yanditse akavuga ati hirore twabonye ari we yabera. Kuko se n'umuntu ubona se n'umuntu wakoze ikintu cyase afite urukundo rwinshi mu maso. Ushaka no gusanga yana bitewe nuko agaragara, ese ari umusore. Cyangwa se bagashyiramo na Nick, Nick yari abintu ngarabikunda. Nick the pose. Ako Nick yabishobora. Yabishobora. Hirore nawe arazise. Ako nawe afite umuntu nta nabami babiri mu bwami bumwe. Ako Nick nawe afite umugore. Ako se yarabiretse nawe. Niki se? Ariko ngiye kumva bibona hariya wagira ngo makacha birabona nabikora. Urumva? Makacha ari amabwo kubona ko yasebye birano kuno mbona afite inyuru rushake bwabyo, nyine afite ubushake byo guhita ashaka guhita bikora. Bamona nyine yanabitamo. Nabitamo. Kandi shano kuri kwa Imana afite umuryango dukunda, umuryango mwiza cyane. Eh? Nuko afite umuryango mwiza. Burizwe ngiye jo na Marifti. Eh. Nagiye ndikuri kimodoka twenda vuganisha, man. Warakize pe. Ah, azakubonga. Makacha. Eh. Kireka nangonga ari kwena kuruye yose. Ya kuruye yazimye. Garagana n'abandi baza kwizimura bakayizana nga. Sinde wagirwa n'uyu muntu, kora ko kuri se banzi ari gushya basobye na social mura baza kujyaho. Mhm. Social mura nyuma yagiye mu nkambi, urumva? Burango yamenaguye umuntu ngi nduruzo ravuga. Ngo iki? Baramuturumbura muzani nanga. Naso kubize numugore baracyahu baracyameze neza si bamaze gushwana Asije nurabize ntabyo nze urango sosho muno muri numugore batandukanye Ibyo ngibyo te kubwira yuko rero ibintu byose uriko nanga muri entertainment ni fake story Yaba yitsimbye ahantu ngazaza ameze nkaho ari guhindura inkuru None ngungu yagiye kwitura ku ruyenzi nyuma ya vire muri karabaye bimaze kwibazo Yari umuturanye wawe. Ushobora warasege pe. Yari umuturanye wawe. Shano kuri social mure ibi karabaye buranga ajyaga yogoga nkari wawe. Mhm. Kavukire ntago twangana uzazi tuzakwakira. Nta kintu twaye n'ugasege rwose. Eh. Ushuti wanjye rango. Ariko mu bandi bantu ejo nabonye basebye shano umwe. Mhm. Uzuko ejo nabonye ari yakura ajyana no mu bonsa mu rusengero mwana. Ako reka nkubaze. Siko urakuntu nanjye nshaka kuzakora operation. Uzuko nabonye bajyana mu rusengero. Buriya ngo namuhaye isezerano ngarambwira ati nzagushakira umuntu urumva ubigukorera. Iki? Bo mu diaspora. Eh. Ngo wije ya ngwadanje. Aravuga ati rero ngo nubwo ariko meze umbaraga zanje nange ntago nzazitaka. Turi akabonye ari yakuri kumwe n'umubonsa mu rusengero. Ibyo rwose ngiye narabyiboneye, narabyiboneye. Urumva? Izi foto z'ukuntu urumva usanga umuntu w'umusiri mwuriya. Ibeze ka hantu Juma Jux yere yireza yipanza akazi sha. Umustari nga Juma Jux. Yakoze ikorona uzitonde. Mhm. Ari akuru yaravuze ati rwego rwa ntago ruhari. Yaye nishakira ikibonza cyanjye. Akubura nibyo. Urahitamo. Ntabyo nze. Se nabimenya ngenda ara muri ya muturirwa. Kuna wasanga zinanyerera cyaze karazivuga. Zirarazishye. Urumva? Abastari mwese mu Rwanda hanga aho ndibuze kugorokaho nyuma urumva abyitegure. Kubera yuko urumva abantu bose ngo nabastari udacikaye mwana yo humuwaka skye tuyazanyirukana mu shuri ari mu rubingo ari mu rubingo nawe mwarimu none umwarimu wanjye yakwicu kwikatura urubingo ngenda giye sinjoye gukora ko abastari anga no kuvuga anga urumva ibi ndabihinduye bana aye warasebye nyine ngenda byemeye ubu sereka nkubaza wowe ko wicaye anga wowe ko wicaye anga nako urukundo ngigikamera ngumba z'amakuru ibyo namenye sawa nyine narasebye nariko warasebye Mwakoze kudukurikirana ibiganiro byo nagahoraho ciao ciao